bakunze burubuga rwacu bakunze burubuga Rwanda ono hati na handi wasanga imyandiko imigani ibyivugo n'inkuru zishimishije uretse kuri urubuga Rwanda ono hati. Icyo usabwa gusa ni ugukora subscribe, share, comment, like ubundi ukibonera imyandiko myinshi utasanga ahandi. Mumaze igihe abenshi mudusaba kubashakira amakuru agendanye n'umuco nyarwanda abenshi bakundaga cyane ni umuco bavuga ngo ni ugukuna cyangwa guca imyeyo. Tumaze gusanga abakobwa benshi bakurira mu miryango itabitaho bikaba ngombwa ko bakura badakunnye cyangwa badaciye imyeyo kandi abagabo babikunda cyane muri iki gihe, twahisemo kubashakira igisubizo kugira ngo nawe mukuru ubashe gushimisha umugabo wawe. Benshi bagiye batubaza niba gukunda ukuze byakunda kuko hari benshi batagiye babona ayo mahirwe. Twifashishije ibinyamakuru bitandukanye hano mu Rwanda twabakusanyirije aya makuru agendanye no gukuna. Ese ubundi gukuna ni iki? Byakorwaga bite? Ese gukuna ni ngombwa? Gukuna cyangwa guca imyeyo ni igikorwa cyakorwaga mu muco nyarwanda ndetse n'ubu kikitabirwa na bamwe mu bakobwa. Gusa hari igihe usanga bamwe bibaza igipimo bakwiye kugarukiraho bakuna. Hari n'ingaruka zo kudakora iki gikorwa aho usanga bamwe mu batarabikoze bicuza cyane. Ibyiza byo gukuna cyangwa guca imyeyo, ingaruka zo kudakuna cyangwa guca imyeyo. Ese nabasha kunezeza umugabo ntarakunnye? Ese ni ikihe gipimo nagarukiraho cyo gukuna cyangwa guca imyeyo? Ese abagabo benshi bakunda umugore wakunnye? Umuco nyarwanda wabushishikariza abagore cyangwa abakobwa gukuna? Nk'uko benshi baba bakeneye kubimenya, twagerageje kubashakira igipimo nyakuri umukobwa cyangwa umugore yakagombye kugarukiraho mu gihe aca imyeyo cyangwa akuna, kuko hari abo usanga kubera ubunebwe barekeraho kandi mu by'ukuri bataragwiza mu gihe abandi bakurura bakarenza ku buryo byitwa imijabamabyi. Mu gitabo cy'Abagambiki asobanura ko iyo ukurura ucunganwa no kutarenza urugingo rwa kabiri rwa musumba zose santimetero esheshatu kugera kuri zirindwi. Hari n'abanezezwa no gukuna akarurenza ariko byitwa gukuna ibiziriko cyangwa se imijabamabyi. Ndetse ngo uwakunnye ibiziriko agira ubushyuhe cyane ndetse akifuza vuba igitsina mu gihe ari mu minsi y'uburumbuke, gusa hakabaho kwifata kugira ngo atiyangiriza ubukobwa bwe. Uwagwije rero ntaba gihangayikishijwe n'ibikoresho amavuta y'inka gusa arihagije cyane cyane avuye mu mihango kuko umubiri uba waregeranye akora ibyo bita kunanura. Umukobwa cyangwa umugore wakunnye bimutera ishema n'isheja agahora iteka yiteguye kunezeza umugabo mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Bidasobanuye ko utarakunnye bamusenda bafatanya kurwubaka kandi ntibibabuza kunezerwa icyo gikorwa. Akarusho nuko umugore wakunnye areta vuba kandi akihuta mu kunyara no mu gusohora, bigatuma ndetse bigafasha umugabo we kumva ko atarimo kuruhira ubusa. Biramunezeza cyane iyo bose barangije ibyo utarakoze iki gikorwa bayicuza. Aho umukobwa abimenyeye ko hari igikorwa cyamwihije cyangwa atamenye, bimutera ipfumwe ndetse bikamubabaza cyane, akumva ahari wenda ntacyo bimaze gushaka atarakunnye, kuko abanda kenshi bamuca intege bamubwira ko bazamusenda ngo bazamukubita intosho ishyushye mu maguru ngo nyirabukwe zarahuriramo ivu n'ibindi by'urucantege, ariko binagaragara ko kera byakorwaga. Ahora asuherewe rimwe na rimwe bikamubera umutwaro akawugereka kuri nyina cyangwa abakuru be bakabaye barabimuganirije. Yaba ntabafite akibaza ati nibe ntabafite ababibakorera, yumvikanisha ko kubura nyina yahombye byinshi kandi koko. Atangira kugerageza bitagishobotse ari naho bakuriza imvugo igira iti ngo nyiranaka yibutse ikuna mwirongorwa, nuko aba abikoze mu gihe kitari icyabyo. Nubwo hari abagifata iki gikorwa cyo gukuna nk'icya kera, mu by'ukuri n'ubu abagabo benshi usanga baba bashaka abagore bakunnye. Ni nayo mpamvu usanga hari abifuza kubikora baramaze gushaka yewe baranabyaye,
gusa birashoboka nubwo waba warabyaye ariko biba bigoye. Nubwo bivuga ko umugore wacimye cyangwa wakunye anezeza umugabo cyane, hari n'abavuga ko iki gikorwa gishobora no gutuma uwagikoze yishora mu busambanyi kuko bimutera ubushyuhe cyane. Gusa tukaba dukeneye kuzaganiriza bamwe mu bagikoze bakaduha ubuhamya. Nyuma yo gushakisha bihagije aya makuru, twaje usanga gukona ukagwiza bishoboka ku myaka yose waba ufite. Reka nkwereke umuti. Iyo wamaze gukura kandi ukeneye imyeyo, uzashake ibibabi by'agati kitwa umukonora, hanyuma ifu y'ibyo bibabi cyangwa se ibyo bibabi ubwabyo uzabifate ushyiremo amavuta y'inka akuze, ubundi ukoreshe ubyutse mu gitondo hakiri kare. Uyu muti ukoresha kabiri ku munsi kandi udasiba. Ikinyamakuru Umuryango kigira kiti: ku ntangiriro urababara kuko nyine ari umuti, ariko nyuma y'iminsi mike uramenyera kugira ngo umweyo wawe utagucika ukinotora ugatanga abisuganya kubyukana nijoro. Ubwo ku bakuru murumva icyo bivuze. Ku kibazo cyo kumenya niba ukuna ashobora kubonana n'umugabo, nakubwira ko mwabonana nta kibazo. Ikindi kibazo cy'amatsiko abakobwa bakunda guhura nacyo, bibaza ahantu bakurura berekeza. Bamwe mu bakuze kubikora bakurura bajyana hasi baganisha ku kibuno, cyangwa bagakurura bajyana hejuru biyerekezaho. Ubundi gukuna kwiza ni ugufata imyeyo yawe ugakurura ujyana hepfo. Uretse ibyo, dore ibindi wakwifashisha ukuna. Bikunisho bine wakifashisha muri iki gikorwa: icya mbere, intobo z'ibitoborwa; icya kabiri, amavuta y'inka niyo yaba adakuze; icya gatatu, akatsi bita gutwi kumwe; icya kane, agati bita umukonora cyangwa utubabi twako. Ibi gusa, ariko ibi bine byagufasha gukora neza uyu muhango wo gukuna. Ese gukuna bikorwa bite? Uri mu muhango wo gukuna, afata intobo z'ibitoborwa akazotsa azivumbitse mu ziko. Iyo zimaze gushya agakuramo ubuhwa bwazo akavanga n'amavuta y'inka mu kantu gafite isuku cyangwa gacupa. Ushobora no gukoresha kimwe muri biriya byatsi bivanze n'amavuta y'inka. Mu gihe ibyo byatsi cyangwa ibimera bitabashije kuboneka, ukoresha amavuta y'inka akuze ukayakoresha mu gitondo kare na nimugoroba abandi bamaze gusinzira, wirinda ko hari wakumva ibyo ukora, ugakurura imishino uganisha epfo nk'uko byatangajwe haraguru. Bakunzi bacu, bakunzi b'urubuga Rwanda on Heart, ayo yari amakuru make twabakusanyirije ku bijyanye n'umuhango wo gukuna cyangwa guca imyeyo. Umuhango abenshi kugeza n'ubu bamwe bakibaza, ese bikorwa bite? Abandi bakavuga ngo ese utarakunnye nta nezeza umugabo. Nguko uko muri make byagendaga. Ariko icyo twababwira ni uko umugore wakunnye cyangwa atarakunnye byose biterwa n'ubwumvikane bwawe n'umugabo, byose banezeza kimwe. Rero nimwe muzihitiramo icyo muzakora, yaba guca imyeyo cyangwa gukuna. Bakunzi b'urubuga rwacu, bakunzi b'urubuga Rwanda on Heart, na handi wasanga aya makuru uretse ku rubuga Rwanda on Heart. Kanda subscribe, share, comment, like, ubundi bibonere amakuru agezweho, imyandiko, imigani, imivugo, byose utasanga handi uretse ku rubuga Rwanda on Heart. Ubwenge burarahurwa. Kanda subscribe kuri channel yacu Rwanda on Heart, wisomere imyandiko yose mu bitabo byakunzwe. Igitabo cyo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, igitabo cyo mu mwaka wa kane, igitabo cyo mu mwaka wa gatanu, ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa gatandatu. Ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose, ndetse ni n'imigani ndetse n'imyandiko inogeye amaso. Kangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho, ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye. Ni kuri channel Rwanda on Heart. Kanda subscribe, ukande like, ukande share. Ufatanye burambye guteza imbere tuzaba.